nga bigifuna kandi ukuze na mimi niko na kitu naweza kuelezea watu wenye uko hapa atari kintu nshobora kubwira abantu muterani aha nyabenda iko na elimu sana nyabyenda rwose no muntu utasanzwe na anatumika kazi njema afite ubwenge kandi akora kazi cyane tena ya juu gisi binafika kuona kama ana ingia neno la ya kimungu atemurikije ko nakomeje kureba ukuntu akurikirana ijambo ry'Imana nyabenda ni mukamilifu ati nyabyenda no muntu w'intungane na misi tasema mingi ni mkubwa yake ntabwo ndi buvuge byinshi n'umuvandimwe we nambia mama Claudite ati rero ndabwira umukazana wacu Claudite mama hapana kushusha muziko we maisha yako ati rero ndajya nkubwire ngo ntutekeze ko ibibazo byawe birangiye ukatubona unaona jamaa Tubona rero ujye ubona nk'abavandimwe ukabona umuntu wangavu wenu ujye ubona umuntu wo ku ruhande ku muryango mu muryango wabo ujye umubona nk'umuvandimwe ubona sisi wangavu ya bwana yako ni jamaa ujye tubona natwe dukomoka ku mugabo wawe natwe turabavandimwe sicoka ntuzaruhe rero na mimi niko karibu ya bwana yako maisha yangu yote nanjye najya nkubwire rero nzakomeza kubana n'umugabo wawe mu buzima bwacu bwose asi ndakubwira asenti nanjye ndakubwira urakoze asenti sana hanyuma famiye otsino babe hafi ari imana abana babagereye muze mubanze muyakire hanyuma namwe ndabizi ko hariyo mufite nibarageze